Haleluya, haleluya. Mwami, turagushima, turamamaza imbaraga zawe, turamamaza icyubahiro cyawe, turamamaza gukomera kwawe, turamamaza kuri Imana nyamana. Izina ryawe niryamamare, izina ryawe nirishyirwe hejuru. Oh haleluya, oh haleluya, izina ryawe nirihimbazwe. Oh haleluya, oh haleluya. Himbazwa Yesu, amamara Yesu, shyirwa hejuru nyakubahwa. Oh haleluya, oh haleluya, oh haleluya, haleluya. Uri Imana nyamana, tuguhaye icyubahiro. Uri Imana ikomeye, turakwamamaje. Uri Imana idasanzwe, turavuga ko uhambaye. Uri Imana nzima. Oh haleluya, izina ryawe nirihimbazwe, izina ryawe niryamamare. Oh haleluya, urakomeye Yesu, urahambaye nyakubahwa, uri umunyembaraga, uri umunyamaboko, urahambaye, izina ryawe nirishyirwe hejuru. Oh haleluya, turirata gukomera kwawe, turirata imbaraga zawe, turirata icyubahiro cyawe, turirata uburinzi bwawe. Oh haleluya, uri Imana yacu, uri Imana ikomeye, uri Imana idasanzwe. Oh haleluya, turaguha icyubahiro Kristo. Oh haleluya, uri umwungeri wacu, uri imbaraga zacu, uri ibyirato byacu, uri amahoro yacu. Oh haleluya, tuguhaye icyubahiro, tuvuze gukomera kwawe. Oh haleluya, himbazwa Mwami. Oh haleluya, himbazwa Yesu. Oh haleluya, himbazwa Uwera wa Isiraheli. Oh haleluya, himbazwa, himbazwa, amamara, shyirwa hejuru. Oh haleluya, uri Imana nyir'ibihe byose, uri Imana y'agakiza kacu, uri Imana ikomeye, uri Imana idasanzwe. Oh haleluya, nta yindi Mana ihwanye nawe. Oh haleluya, uri Imana ikora ibikomeye bitarondoreka. Oh haleluya, singizwa, amamara, ashyirwa hejuru. Oh haleluya, Mwami tuguhaye icyubahiro, Mwami tuvuze gukomera kwawe, Mwami tuvuze imbaraga zawe, Mwami tuvuze icyubahiro cyawe, Mwami tuvuze imirimo yawe. Oh haleluya, turamamaza ko ukomeye, turamamaza ko uhambaye, turamamaza ko uri Imana ishyiraho urufatiro rw'ubuzima bwacu, turamamaza ko uri imbaraga zacu, turamamaza ko uri icyubahiro cyacu. Oh haleluya, singizwa, amamara, shyirwa hejuru. Oh haleluya, uri Imana y'agakiza kacu, uri imbaraga zacu, turakubashye cyane. Oh haleluya, abakwiringiye ntidukorwa n'isoni, abakwiringiye udusubizamo imbaraga, abakwiringiye ntidukorwa n'isoni. Oh haleluya, abakwiringiye udusubizamo imbaraga. Izina ryawe nirihimbazwe, izina ryawe niryamamare, izina ryawe nirishyirwe hejuru. Oh haleluya, turamamaza gukomera kwawe, turamamaza imbaraga zawe, turamamaza icyubahiro cyawe, turamamaza kuri Imana nyamana, turamamaza ko ntawe uhwanye nawe, turamamaza ko Mwami abakwiniye tudakorwa n'isoni, turamamaza Mwami ko abaguhungiyeho dutabarwa nawe, turamamaza kuri Imana yo kwizerwa, turamamaza Mwami ko icyo wasezeranyije ugisohoza. Izina ryawe nirishyirwe hejuru. Oh haleluya, shyirwa hejuru Mwami Yesu. Oh haleluya, amamara nyakubahwa. Oh haleluya, amamara byiringiro bizima. Oh haleluya, amamara nyaguhora ku ngoma. Oh haleluya, amamara, wamamara aho duhagaze, wamamara aho dutuye, wamamara aho dukorera, wamamare mu mishinga yacu, wamamare mu mabizinesi yacu, wamamare mu mago yacu, wamamare mu mihamagaro yacu. Amamara Kristo. Oh haleluya, iyo tukubwiye ngo wamamare, oh haleluya, uribata, ukandagira, ukaribata buri kintu cyose cyari kishyize hejuru. Oh haleluya, kitavuye ku mwuka wawe, Kitahesha izina ryawe icyubahiro. Turavuze rero ngo Kristo wamamare, amamara mu buzima bwanjye, amamara mu mazina yanjye, amamara mu muhamagaro wanjye, amamara mu rugo rwanjye, amamara mu kazi kanjye, amamara aho ntuye, amamara aho nkorera, amamara mu rusengero nsengeramo, amamara, oh haleluya, mu izina rya Yesu Kristo. Navuze ngo amamara, navuze ngo shyirwa hejuru, navuze ngo amamara Kristo. Oh, turakwibutsa Mwami, iyo tuvuze ngo wamamara, tuba tukubwiye ngo kandagire buri kintu cyose gihaga ijambo ku buzima bwacu, gihaga ijambo aho tuvuze hose. Oh haleluya, amamara mu ngingo z'umubiri wanjye rero, amamara mu bitekerezo byanjye, amamara mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Oh, nkandagije ibirenge byanjye, amamara mu masengesho ya, amamara mu ngingo z'umubiri wanjye, amamara, oh haleluya, mu izina rya Yesu Kristo. Oh haleluya, amamara menyekane kuri ma. Oh haleluya, oh haleluya, oh haleluya, oh haleluya, amamara Yesu. Oh haleluya, oh haleluya, oh haleluya, amamara Kristo, amamara nyakubahwa. Oh haleluya, oh haleluya, oh haleluya, oh haleluya, amamara, amamara Yesu. Oh haleluya, tuguhaye icyubahiro. Oh haleluya, oh haleluya, oh haleluya, oh haleluya, turaguha icyubahiro Kristo. Amamara, amamara, ibindi byose byihaga ijambo ku buzima bwacu biryamburwe. Amamara, ikihaga ijambo ku buzima bwanjye kiryamburwe. Amamara, ikihaga ijambo mu mibereho yanjye kiryamburwe. Amamara, mu izina rya Yesu, ikihaga ijambo ku rugo rwanjye kiryamburwe. Amamara, ikihaga ijambo ku ngingo z'umubiri wanjye kiryamburwe. Oh haleluya, turaguha icyubahiro, turavuga gukomera kwawe, turavuga imbaraga zawe, turavuga ngo amamara. Oh haleluya, amamara mu buzima bwacu, amamara mu mishinga yacu, amamara, amamara Yesu, amamara, amamara, tukubone nk'Imana yamamaje imbaraga zayo, amamara mu budahangarwa bwawe, amamara mu gitinyiro cyawe, amamara mu kwera kwawe, amamara mu gukora kw'amaboko yawe, amamara Yesu mu buzima bwanjye, amamara ku mazina yanjye, amamara mu bigega byanjye, amamara mu rugo rwanjye, amamara aho mpagaze hose, amamara mu muhamagaro, amamara mu ngingo z'umubiri wanjye. Oh haleluya, nakwibutsa ko Uwiteka iyo tuvuze ngo wamamare, tuba tuvuze ngo ufate, ngo uribate buri kintu cyose. Oh haleluya, ufate mpiri buri kintu cyose cyari kihaye ijambo kidatumwe nawe ku buzima bwacu. Oh haleluya, himbazwa, amamara, shyirwa hejuru. Oh haleluya, haleluya, oh haleluya, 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 amen. Imana yacu niyamamare rero bene data, Imana yacu nishyirwe hejuru muri byose. Oh haleluya, niyamamare kandi ishyirwe hejuru no mu buzima bwawe, ubibone koko ko Imana, oh haleluya, yamamaye. Bye kuba amagambo, bye kuba za teori, bye kuba ibintu biri aho mu cyuka gusa. Turavuze ngo Yesu niyamamare. Oh haleluya, yamamare. Oh haleluya, yamamare cyane. Imana yacu nihimbazwe, Imana yacu irakomeye. Turacyasenga Imana twatura amagambo y'imbaraga kandi twatura amagambo arimo ubutsinzi. Turasoma muri Daniel ibice 2. Oh haleluya, turasengera muri indi jambo ry'Imana rikomeye riri muri Daniel ibice 2. Turahera ku murongo wa 20. Oh haleluya, haravuga ngo izina ry'Imana rihore rihimbazwa iteka ryose, kuko ubwenge n'amaboko ari ibyayo. Mwene da, nta kindi ukeneye ko kivugwa mu buzima bwawe uretse Imana dusenga. Hari igihe umuntu aca mu bihe akavugwa ikibazo runaka, ugasanga nicyo kivugwa mu buzima bwawe. Nawe wajya kuvuga ukavuga ikibazo runaka. Oya, ibyo turabyanze. Imana yacu iba ariho rihimbazwa, oh haleluya, iteka ryose. Imana yacu ibe ariho rihimbazwa ibihe byose. Daniyeli 2:20. Izina ry'Imana ihore rihimbazwa iteka ryose, kuko ubwenge n'amaboko ari ibyayo. Oh haleluya. Imana yacu rero irakomeye cyane. Oh haleluya. Turimo turavuga ngo hari igihe ibintu bibaho igihe kirekire, ugasanga mu buzima bwacu hari ibintu runaka bihora bivugwa kandi bidahesha Imana icyubahiro. Ariko nonaha tugisenga turavuga ngo oh haleluya, turavuga ngo oh haleluya, ngo Imana yacu ihora ihimbazwa iteka ryose. Oh haleluya, haleluya, oh haleluya. Izina ry'Imana iba ari ryo rihimbazwa iteka ryose. Tugiye kwatura iryo jambo, ibindi bimaze igihe byihimbaza mu buzima bwawe byose bikubitwe hasi ku murongo. Nta kindi kigomba kuvugwa mu buzima bwawe, nta kindi kigomba kugira icyubahiro mu buzima bwawe uretse Imana yacu. Daniyeli 2:20. Izina ry'Imana yacu rihore rihimbazwa iteka ryose. Apana mu gitondo ngo nimugoroba byange, apana ku itariki ya mbere ngo kuri 15 byange. Oya, izina ry'Imana rihore rihimbazwa iteka ryose, kuko ubwenge n'amaboko ari ibyayo. Bimaze igihe bikwereka ko bifite amaboko akomeye, Uwiteka bivuna amaboko nonaha tugisenga, kuko ngo ubwenge n'amaboko ni iby'Uwiteka, kandi izina rikomeye ni iry'Uwiteka. Oh haleluya. Reka twature iryo jambo mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Ndamamaza, oh haleluya, ko izina ry'Imana yanjye se umwami wacu Yesu Kristo, oh haleluya, oh haleluya, haleluya, izina ry'Imana yanjye, izina ry'umwami wacu Yesu Kristo, oh haleluya, rihore rihimbazwa. Oh haleluya, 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 oh haleluya. Mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti turamamaza Daniyeli 2:20. Izina ryawe niryo ryonyine rigomba guhabwa icyubahiro mu buzima bwanjye iteka ryose, iteka ryose, iteka ryose. Apana mu gitondo ngo nimugoroba byivangavange. Oya, apana nimugoroba ngo mu gitondo byivangavange. Apana mu kwezi kumwe ngo ukundi byivangavange. Apana umwaka umwe ngo iyindi myaka byivangavange. Oya, ndamamaza kw'Imana. Oh haleluya. Imana ishobora byose, Imana se umwami wacu Yesu Kristo, Imana ikomeye, ndamamaza kw'iyo Mana. Oh haleluya, ariyo ifite icyubahiro mu buzima bwanjye iteka ryose. Ibindi byihaga ijambo, ibindi byihaga icyubahiro, ibindi byihaga gukomera, oh haleluya, nibimenagurwe ndeba nonaha nsenga, imenagurwe bitatane mu izina rikomeye rya Kristo. Imana yanjye niyo Mana ifite icyubahiro yonyine. Oh haleluya, mu buzima bwanjye, mu mibereho yanjye, mu gusenga kwanjye. Oh haleluya, mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Imana nyamana niyo yonyine mu izina rya Yesu Kristo ifite gukomera, ifite icyubahiro iteka ryose, iminsi yose yo kubaho kwanjye, imyaka yose yo kubaho kwanjye. Imana yanjye niyo Mana yonyine ifite icyubahiro. Oh haleluya. Ntabwo ari ibihanda bifata ijambo ku buzima bwanjye, ntabwo ari amagambo y'abantu afata icyubahiro ku buzima bwanjye, ntabwo ari imikorere ya Satani ifata ikomera mu buzima bwanjye. Oya, Daniyeli 2:20. Imana yanjye, izina ry'Imana yanjye niryo rifite icyubahiro mu buzima bwanjye, niryo rifite icyubahiro mu mibereho yanjye, niryo rifite icyubahiro mu ngingo z'umubiri wanjye, niryo rifite icyubahiro mu bigega byanjye, niryo rifite icyubahiro mu kazi kanjye, niryo rifite icyubahiro mu muhamagaro wanjye, niryo rifite icyubahiro mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, izina ry'Imana yanjye ikomeye. Oh haleluya, niryo rifite icyubahiro, ibindi ni ibinyoma. Ye haleluya, ibyanteraga ubwoba ni ibinyoma, nibimenagurwe n'iryo zina rikomeye. Yo haleluya, ibyanteraga guhangayika ni ibinyoma, bimenagurwe n'iryo zina rikomeye. Oh haleluya, mu izina rya Yesu. Oh haleluya, namamaza ijambo ry'Imana, ijambo rizima. Daniyeli 2, oh haleluya, umurongo wa 20. Izina ry'Imana rihore rihimbazwa iteka ryose. Oh haleluya, izina ry'Imana yanjye rihore rihimbazwa iteka ryose. Oh haleluya, oh haleluya, namamaza ku izina rya Kristo, izina ry'Imana y'ukuri. Oh haleluya, izina ryayo ni Uwiteka. Yibwira Mose iravuga ngo nitwa ndiho, uwo ndiwe, Uwiteka, Imana y'amasezerano yatangiranye na Abrahamu na Isaka na Yakobo. Hey haleluya, Imana ya Israheli, Mwami, Imana ikomeye, Imana y'ibihe uko bikurikirana, Imana y'amagenerasiyo he uko akurikirana, Imana rurema yaremye ijuru n'isi. Oh haleluya, namamaza ko ariyo yonyine ifite icyubahiro ku buzima bwanyu, namamaza ko ariyo yonyine ifite icyubahiro mu mibereho yanyu, namamaza ko ariyo yonyine ifite gukomera mu mibereho yanyu, namamaza ko ariyo yonyine, hey haleluya, ifite gukomera mu ngingo z'umubiri wanyu. Oh haleluya, namamaza ko ariyo yonyine ifite gukomera mu myaka yo kubaho kwanjye, mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Nabihamya ibimaze igihe byarishyize hejuru, ibyo ntibyamburwe imbaraga, ibyo ntibimenagurwe, ibyo ntibikubitwe hasi. Oh haleluya, mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. He no ndamamaza ko izina ry'Imana yanjye, izina ry'Imana ikomeye, ari ryo ryonyine rifite icyubahiro iteka ryose, iminsi yo kubaho kwanjye yose, imyaka yo kubaho kwanjye yose, amasaha yo kubaho kwanjye yose, iminota yo kubaho kwanjye yose, buri segonda ry'ubuzima bwawe, izina ry'Imana rirakomeye, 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 rirakomeye. Ibyampangayikishaga, oh haleluya, ni ikinyoma imbere y'Imana ya, ibyanteraga ubwo ni ikinyoma imbere y'Imana ya. Oh haleluya, ndahamya ntashidikanya, Imana yanjye ifite imbaraga. Oh haleluya, Daniyeli 2:20. Oh haleluya, mu izina rya Yesu. Oh haleluya, mu izina ryawe ryera. Oh haleluya, mu izina ryawe ritangaje. Oh haleluya, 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 oh haleluya. Namamaza ku izina rikomeye ry'Imana niringira, ariryo rihabwa icyubahiro, aho nkandagiye rihabwa icyubahiro, aho ntuye rihabwa icyubahiro, aho nkorera rihabwa icyubahiro, mu masengesho nsenga rihabwa icyubahiro, muri buri kintu cyose nkoze rihabwa icyubahiro. Oh haleluya, haleluya, oh haleluya, haleluya, oh haleluya, haleluya, oh haleluya, haleluya. Izina ry'Imana yacu rihabwa icyubahiro, he mu mibiri yacu rihabwa icyubahiro, mu ngingo z'imibiri yacu rihabwa icyubahiro, he mu biganza byacu rihabwa icyubahiro, he mu bitekerezo byacu rihabwa icyubahiro, he mu byo dukoresha amaboko yacu rihabwa icyubahiro. Izina rikomeye ry'Uwiteka Imana yaremye ijuru n'isi, ry'Uwiteka Imana twiringira, nirihabwe icyubahiro. Nabihamya iteka ryose, niryo ryonyine. Oh haleluya, risumba andi mazina, nirihabwe icyubahiro. Aho nkandagiye nirihabwe icyubahiro, mu myambaro nambara nirihabwe icyubahiro, mu biryo ndya nirihabwe icyubahiro, aho ntuye, aho nkorera, aho ngenda nirihabwe icyubahiro. Ibindi byose byigiraga Ko bikomeye bicishwe bugufi. Daniyeli 2 umurongo wa 20. Oh haleluya. Aravuga ngo izina ry'Imana rihore rihimbazwa iteka ryose, ngo kuko ubwenge n'amaboko ari ibyayo. Turashifitinze tugiye rero ku isengesho rivuga ngo ibyashakaga kundusha amaboko, amaboko y'Uwiteka bivunaguriye. Ibyasahuraga amaboko y'Uwiteka bivunaguriye. Ibyanyeganyezaga ubuzima bwanjye amaboko y'Uwiteka bivunaguriye. Ibyanyeganyezaga urugo rwawe amaboko y'Imana bivunaguriye. Uragenda utondora byose ibyo wabonaga amaboko y'umwanzi ashaka kunyeganyeza, maze ubihuze n'amaboko y'Uwiteka abivunagure. Ijambo ry'Imana ryavuze ngo izina ry'Imana yacu ngo rihore rihimbazwa iteka ryose, ngo kuko ubwenge n'amaboko ari ibyayo. Oh haleluya, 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 oh haleluya. Kuko ubwenge n'amaboko ari ibyayo. Burya twizera Imana ifite ubwenge n'amaboko akomeye. Burya dusenga Imana ifite ubwenge n'amaboko akomeye. Burya dufite Imana ifite ubwenge n'amaboko akomeye. Haleluya. Burya Imana duha umwanya ni Imana ifite ubwenge n'amaboko akomeye. Burya Imana twiringira ni Imana ifite ubwenge n'amaboko akomeye. Bene data, rero tugiye gufata amaboko y'Imana akomeye tuyahuze n'amaboko yo wabonaga arambuke kukunyeganyeza, wabonaga arimo gusahura, wabonaga mwese narya Yesu Kristo w'i Nazareti. Uri Imana ifite ubwenge n'amaboko. Mwese narya Yesu. Turavuze ngo ubwenge bwawe burondore ubucakura bwose butugose. Bwira Imana ubwenge bwayo burondore ubucakura bukugose, burondore uburyarya bukugose, maze buhindure ubusa imigambi ikorewe mu bucakura no mu buryarya bw'abagome. Izina rya Yesu Kristo ndacyavuga ngo mwami ubwenge n'amaboko ni ibyawe. Oh haleluya. Daniyeli 2:20. Niyo mpamvu uvuga ngo ubwenge bwawe Uwiteka muri aka kanya nsenga niburondora ubucakura bumpagurukira, maze imirimo yabo ihindurwe ubusa, ubwo bucakura buhindurwe ubusa, bumirwe n'ubwenge bwawe. Ntihagire icyuzura ikomotse mu bucakura bw'abagome, ahubwo ibikomotse mu bwenge bwawe bari byo byuzurira mu buzima bwanjye. Mu izina rya Yesu ndavuga ngo wa Mana we ubwenge bwawe burondore uburyarya, ubucakura, kwiyoberanya, ibyekozeho. Mu izina rya Yesu, maze mwami imirimo y'uburyarya, imirimo y'ubucakura, imirimo iri mu kwiyoberanya, iyo ntigire intebe, iyo ntigire gahunda, iyo ntiyuzure ku buzima bwawe, iyo ntisigere yuzura ku mazina, iyo ntisigere yuzura mu mibereho yawe, iyo ntisigere yuzura mu kazi nkora, iyo ntisigere yuzura aho mpagaze n'aho ntuye. Mu izina rya Yesu ubwenge bwawe Uwiteka Nyiringabo burondore, maze bumire bunguri iyo mirimo y'umwanzi. Mu izina rya Yesu Kristo. Oh haleluya. Mu izina ryawe ryera. Oh haleluya. Mu izina rye ribohora. Oh haleluya. Mu izina ryawe rizima. Oh haleluya. Navuze ngo ubwenge bwawe niburondore imirimo y'ubucakura, imirimo y'uburyarya, imirimo y'abiyoberanya, imirimo y'inkozi z'ibibi. Mu izina rya Yesu, inyaryenge, incakura, indyarya, po n'andi moko nk'ayo ngayo. Mu izina rya Yesu Kristo turavuze ngo muri aka kanya, mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Oh haleluya. Ubwenge bwawe burondore mu izina rya Yesu Kristo. Oh haleluya. Ubwenge bw'inyamaswa bawe bugota ubuzima bwawe, Uyu tubona mu kazi aho dukorera, tubona mu baturanyi bacu, tubona mu miryango tuvuka, tubona hirya no hino. Mu izina rya Yesu Kirisito, mu izina rya Yesu Kirisito, ubwenge bwawe Uwiteka iborondore ibyo byose bikorerwa mu mwijima bimirwe bunguri. Turavuze ngo igikorwa n'ubwenge bwa Satani ntazagira icyuzura ku buzima bwawe, ahubwo turavuze nyakubahwa ngo mu izina rya Yesu ibikorerwa mu bwenge bwawe biba ari byo byuzura mu buzima bwawe, ibikorwa n'ubwenge bw'Uwiteka ibyo ari byo byuzura mu rugo rwacu, mu rugo rwanjye, mu rugo rwawe mwene data, mu izina rya Yesu. Ibikozwe n'ubwenge bw'Uwiteka biba ari byo byuzura, oh haleluya, aho duhagaze, aho tugenda, aho dutoye, aho dukora, ibikozwe n'ubwenge bw'Uwiteka byonyine nibyo duhaye umuyoboro, biba ari byo byuzura mu buzima bwacu, mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Oh haleluya. Daniyeli 2:20 ngo ubwenge n'amaboko n'ibyo Uwiteka. Twashifitinze tugeze ku maboko y'Uwiteka avunagura andi maboko yose. Yararambukiye kugusunika, kukugusha, kukunyaga, kukwambura. Oh haleluya. Mu izina rya Yesu Kristo turahamya Daniyeli 2:20 ubwenge n'amaboko n'ibyo Uwiteka. Amaboko yawe Uwiteka nasumire ibihano byari byahagurukiye ubuzima bwanjye, nasumire abagome bari bahagurukiye ubuzima bwanjye, nasumire ibyari byahagurukiye kunyaga, kunyangaza, kunyambura umunezero n'umudendezo. Banakure mu izina rya Yesu amaboko yabyo, menakure ubwibone bwabyo, menakure ujanjagure intebe zabyo, menakure antene zabyo, rimbure netiwaka yabyo. Mu izina rya Yesu Kristo, mu izina ryawe ryera. Oh haleluya. Umunyembaraga, Imana ikomeye, Uwera wa Isiraheli, ibyiringiro byacu. Oh haleluya. Mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Oh haleluya. Navuze ngo amaboko nayo Uwiteka, ubwenge n'amaboko, haleluya, nibyo Uwiteka, haleluya. Ubwenge n'amaboko nibyo Uwiteka, amaboko y'Uwiteka Imana yanjye asomere ibiteye ubwoba byampagurukiraga, asomere ibyafungaga imiryango y'umugisha wanjye, asumire ibyabohaga umuhamagaro wanjye, asomere ibyazibyaga umuyoboro ungezaho ibyiza, maze amaboko y'Uwiteka abimenagure, abivanagure, abirimbure ndeba ibyarangize gushinga imizi, amaboko y'Uwiteka abirandurane n'imizi yabyo. Mu izina rya Yesu ibyarangize gushyiraho imfatiro, amaboko y'Uwiteka abirandure, izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Yo Daniyeli 2:20 izina ry'Uwiteka Imana yacu rihore rihimbazwa iteka ryose. Oh haleluya. Ubwenge n'amaboko yo nibyo Uwiteka. Oh haleluya. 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 Mwene data, ubwenge bw'Imana nibukurondore, burondore ubucakura n'uburyarya n'inyaryenge n'ibyiyoberanya n'ibigufata mpiri. Maze ubwenge bw'Imana bumire bungura iyo mirimo. Oh haleluya. Oh haleluya. Oh haleluya. Oh haleluya. Ubucakura mu kazi, ubucakura mu rugo, ubucakura aho utuye, ubucakura bw'ikuzimu n'ubw'inkozi z'ibibi n'uburyarya no kwiyoberanya kwabo, ibyo bimirwe n'ubwenge bw'Imana. Oh haleluya. Maze ibikozwe n'ubwenge bw'Imana tubone byuzura ku buzima bwacu. Oh haleluya. Oh haleluya. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Oh haleluya. Navugaga ngo ubwenge bw'Imana bukomeze buturondore, bumenye ubutindi n'ubutiriganya bitugose, bumenye uburyarya no kwihishira no kwihishahisha no kwiyoberanya bikugose, maze ubwenge bw'Imana bumire bunguri iyo miyoboro yose yanduye wewe witaga ko ari myiza. Oh haleluya. Maze bikozwe n'ubwenge bw'Imana biba ari byo byuzura ku buzima bwacu bene data. Ibikozwe n'ubwenge bw'Imana tuba ari byo duhagararamo muri iki gihe. Ibikozwe n'ubwenge bw'Imana yo biba ari byo bifatana n'amazina yacu. Naho ubutiriganya n'ubutindi n'ubucakura n'uburyarya no kwiyorobeka no kwiyoberanya oh haleluya, ibyo bimirwe bunguri n'ubwenge bw'Imana bufite imbaraga. Daniyeli 2:20. Izina ry'Imana yacu rihore rihimbazwa iteka ryose, kuko ubwenge n'amaboko ari ibyayo. Oh haleluya. Kandi amaboko y'Imana asumire ibihanda byari biguteye ubwoba muri iyi minsi. Navuze ngo amaboko y'Imana asumire afate mpiri ibihanda byari biguteye ubwoba muri iyi minsi. Ndacyabisubiramo ngo amaboko y'Imana, Imana nyamana, asumire afate mpiri ibihanda byari biguteye ubwoba muri iyi minsi. Ibyaguhagurukiye ngo bigusahure, amaboko y'Uwiteka bisumire. Ibyaguhagurukiye ngo bikunyeganyeze, amaboko y'Imana abisumire. Yo haleluya. Amaboko y'Imana nabisumire, abivunagure. Ni iki kiguteye ubwoba? Amaboko y'Imana nagisumire. We kivuga amazina, mugende ko natura ayo magambo. We kivuga amazina, bivuga amazina. Utere haleluya, ubivuga amazina. Nimo ndatura ku buzima bwawe umugisha ukomeye, uravuga ngo amaboko y'Uwiteka Imana nasumire igihanda kimaze iminsi kiguhangayikishije. Ikikwambuye ijambo, amaboko y'Imana nagisumire we. Mu izina rya Yesu ndi kwatura ku buzima bwawe ngo ikiguhangayikishije amaboko y'Uwiteka nagisumire, akivunagure, acyambura intebe yacu, acyambura ijambo we, acyambura imikorere, acyambura systeme cyakuboneragamo. Haleluya. Oh haleluya. Ndatura ku buzima bwawe aho uri simpazi, aho uri hose, aho uri hose, ni kuvuga ngo mu izina rya Yesu amaboko y'Imana, Imana yaremye ijuru n'isi, Imana yabumbye ingingo zawe mu nda ya mama wawe, Imana yaremye ibihe n'imyaka, Imana itavogerwa ihagijwe muri byose, amaboko yayo asumire ibimaze iminsi biguteye ubwoba, imaze iminsi bigutsikamiye nabyo, Uwiteka bifate mpiri, abisumire, abivunagure. Yo haleluya. Mwene data, Uwiteka agushyire kure y'urusaku umaze igihe wumva. Hari abantu ndi kumva bamaze igihe mu rusaku, muri rwa serera. Uwiteka akuvane muri rwa serera mwene data. Uwiteka agukize rwa serera. Yo haleluya. Muri aka kanya ndatura ku buzima bwawe, wamaze iminsi muri rwa serera, Uwiteka agukize rwa serera. Erega turabo kuba amahoro, erega twaracunguwe, erega Imana yaradukunze, erega Imana yaradutoranije. Uwiteka agushyire kure rwa serera. Yo haleluya. Ubwenge n'amaboko ni ibyayo. Amaboko y'Imana yacu avunagura amaboko amaze igihe agusahura, avunagura amaboko amaze igihe akunyeganyeza, avunagura amaboko amaze igihe asiribanga ibyawe, atera hejuru ibyawe. Uwiteka dukize rwa serera y'abadayimoni. Uwiteka dukize rwa serera y'abantu bafite imiyoboro y'ikuzimu muri bo. Hari noneho n'abadafite imiyoboro y'ikuzimu, ariko bafite ubwibone bukabije, kubera position bafite, kubera wenda uruhare bagize mu buzima bwawe igihe runaka. Yo Uwiteka avuna ihembe ry'umwibone wari ukuri hejuru, atuma ibyawe bitagenda neza. Ko numva imbaraga z'Imana zirimo zikora ibintu bikomera. Navuze ngo Uwiteka avuna amahembe y'abibone. Haleluya. Uwiteka avuna amahembe y'abibone. Bamaze igihe badufiteho ijambo, nonaha yo ariko Yesu agira neza. Amahembe y'abibone Uwiteka yavuna imitwe, nariza kuyavuna imitwe. Yo abambura icyatumaga bibona, abambura icyatumaga bishyira hejuru ku buzima bwacu. Imana yacu irakomeye. Daniel 2:20 haravuga ngo izina ry'Imana yacu rihimbazwe. Oh haleluya, ngo kuko ubwenge n'amaboko ari byayo. Imana yacu ni Imana ikomeye. Turacyasenga Imana. Narimo mvuga ku buzima bwacu rero, mvuga ngo Imana ivuna amahembe y'abibone. Bamaze igihe banyeganyije ubuzima bwawe, banyeganyije companies zawe, banyeganyije business zawe, banyeganyije urugo rwawe, banyeganyije umuhamagaro wawe, banyeganyije ubutunzi bwawe. Ariko ego ko Mana yanjye, Uwiteka avuna amahembe y'abibone ayaca imitwe. Haleluya. Imana yacu irakomeye. Turi muri Daniel 2 umurongo waho wa 20, ngo izina ry'Imana rihore rihimbazwa iteka ryose, kuko ubwenge n'amaboko ari ibyayo. Oh haleluya. Twimuke tugere kuri 21. Haravuga ngo niyinyuranye ibihe n'imyaka, niyo yimura abami ikimika abandi, igaha abanyabwenge ubwenge n'abazi kwitegereza ikabaha kumenya. Ndashaka ko tubwira Imana ikanyuranya ibihe ku buzima bwacu. Kunyuranya ibihe irabihinduranya se, irabichanginga. He changes time and the seasons. Imana igihindura ibihe, time and seasons, sinzi ukuntu mu Kinyarwanda twabyita. Hose tuvuga ibihe, ariko time and seasons biratandukanye. Hari season ngira ngo nibyo bihe, ariko na time mu Kinyarwanda tubyita igihe. Nimba tukavuga ngo ihinduranye igihe n'ibihe, simbizi. Times and seasons. Urumva rero sinzi aho uhagaze, sinzi ibihe urimo uracamo, ariko numva twabwira Imana yihagije igahinduranya ibihe n'imyaka ku mazina yawe, igahinduranya ibihe n'imyaka ku buzima bwawe, igahinduranya ibihe n'imyaka Yesu we ku ma projet yawe, igahinduranya ibihe n'imyaka. Iyo Imana ihinduranyije ibihe n'imyaka, icyo wari kuzavunikira imyaka myinshi ukibona utavunitse, ukibona hakiri kare. Mwabyumvishe? Iyo tuvuze ngo Mana ahinduranya ibihe n'imyaka, tuba dushyira ubuzima bwacu muri high speed y'umwuka w'Imana, tuba dushyira ubuzima bwacu mu muvuduko w'umwuka. Iyo ubwo Imana ngo hinduranye ibihe n'imyaka ku mazina yawe, amazina yawe nimba yanditsweho gukomera, ubuzakomera bitakuvunnye kandi mu gihe cya vuba. Niyo mpamvu rero nkubwira ngo dutabaze Imana ihinduranye ibihe n'imyaka. Nimba ufite icyo ukora, ubwira Imana ihinduranye ibihe n'imyaka. Mu rugo rwawe Imana ihinduranye ibihe n'imyaka. Ku buzima bwawe Imana ihinduranye ibihe n'imyaka. Igushyire, ikwinjize muri high speed of the Holy Spirit, high speed y'umwuka w'Imana. Ibyawe byikore, kandi byikore ku muvuduko w'umwuka. Oh haleluya. Kandi byikore byihuse. Ibintu byo kugenda nk'akanyamasyo winjira mu masezerano, ibyo ngibyo wumva birambiwe. Ibintu byo kugenda nk'akanyamasyo ugenda winjira mu masezerano umeze nk'akanyamasyo, ibyo rwose wumva ubirambiwe. Imana ihinduranye ibihe n'imyaka. Oh haleluya. Icya kabiri numva ashaka dusengera muri iri jambo, Imana yimura abami batagufavoringa, ishyireho abami batuma uba favored. Ese ubwo ndabivuga gute? Imana yimura abami bakubangamira, yimika abami, oh haleluya, bagushyigikira. Yes, ndabyumvise, ndabibonye. Imana yimura abami bakubera inzitizi, yimika abami yo bakubera support, baguha support, bagushyigikira. Yo haleluya. Imana yimura abami bakubangamira, yimika abami bagushyigikira. Oh my God, mbega ibintu biryoshye. Icya mbere turabwira Imana inyuranye ibihe n'imyaka, kugira ngo, cyangwa se turabwira Imana idushyire muri high speed y'umwuka w'Imana mu byo mu gusenga kwacu, mu byo dutegereje ku Mana, mu byo dukora. Imana itwinjize muri high speed y'umwuka wera, cyangwa se we ihinduranye ibihe n'imyaka. Icya kabiri turayibwira ngo yimure abami, haleluya, batubera inzitizi, yimika abami, oh haleluya, yimika abami batubera umuyoboro mwiza, yimika abami badusupportinga, yimika abami badushyigikira. Oh haleluya. Imana yacu rero, oh haleluya, ni Imana nyamana. Reka dukoremo ayo masengesho nk'abiri, arahagije. Mu izina rya Yesu Kirisito w'i Nazareti, Daniyeli 2:21, nasenze mu Mana ngo muri aka kanya, mu izina rya Yesu Kirisito w'i Nazareti, oh haleluya, ungirire ubuntu bukomeye cyane, nyuranye ibihe n'imyaka ku mazina yanjye, nyuranye ibihe n'imyaka ku gukora kw'amaboko yanjye, nyuranye ibihe n'imyaka ku muhamagaro wanjye, nyuranye ibihe n'imyaka ku ntambwe z'ibirenge byanjye, nyuranye ibihe n'imyaka urugo rwanjye, nyuranye ibihe n'imyaka wera wa Isiraheli mu byo nkora bya buri munsi, nyuranye ibihe n'imyaka mu mibereho yanjye, mu izina rya Yesu. Connecta, comekanya ubuzima bwanjye n'umuvuduko w'indengakamere w'umwuka w'Imana, kugira ngo mu izina rya Yesu gukorera mu mvune no mu muruho utagira umusaruro, ibyo byibagirane ku buzima bwanjye, ibyo bisibangane ku mazina yanjye, ibyo bisibangane mu muhamagaro wanjye, ibyo bisibangane mu rugo rwanjye, ibyo bisibangane mu kazi nkora, ibyo bisibangane aho mpagaze naho ninze, mu izina rya Yesu. Nyuranye ibihe n'imyaka, niko mvuga, niko nsenze. Nyuranye ibihe n'imyaka ku mazina yanjye, nyuranye ibihe n'imyaka mu mibereho yanjye, nyuranye ibihe n'imyaka mu masengesho yanjye, nyuranye ibihe n'imyaka, nyuranye ibihe n'imyaka mu buzima bwanjye, mu mibereho yanjye ya buri munsi. Uwiteka we, Daniyeli 2:21, nyuranye ibihe n'imyaka mu izina rya Yesu, mu rugo rwawe, mu mibereho yawe, mu gusenga kwawe, nyuranye ibihe n'imyaka mu muhamagaro, nyuranye ibihe n'imyaka mu izina rya Yesu, mu cyo nkoresheje amaboko yanjye cyose, nyuranye ibihe n'imyaka, comekanya n'umuvuduko w'indengakamere w'umwuka w'Imana mu izina rya Yesu. Muri iyi myaka yo kubaho kwanjye, uhereye kuri ino tariki, comekanya, nconnecta, haleluya, Uwiteka we, comekanya n'ayo mavuta y'umuvuduko w'umwuka w'Imana w'indengakamere mu izina rya Yesu, maze gukora nkorera ubusa bisibangane, gukora nduhera ubusa bisibangane ku buzima bwawe, maze gukora nkasarura ubusa bisibangane ku buzima bwawe, comekanya n'umuvuduko w'umwuka w'Imana mu izina rya Yesu. Nonaha comekanya n'umuvuduko w'indengakamere w'umwuka w'Imana mu izina rya Yesu, ucomekanye n'amazina yawe, umuvuduko w'indengakamere w'umwuka we ucomekanye n'intambwe zanjye, ngende ninjira mu masezerano wansezeranye, comekanya umuvuduko w'umwuka w'Imana w'indengakamere no gukora kw'amaboko yawe, comekanya wera wa Isiraheli umuvuduko w'umwuka w'Imana n'umwuka wawe mu izina rya Yesu. Yoranye ibihe n'imyaka, Satani acanganyukirwe, abambona bahamye kuri Imana iri kumwe nanjye mu izina rya Yesu. Uri Imana y'inyambaraga nyinshi. Nyuranye ibihe n'imyaka ku buzima bwanjye, ucomekanye ubuzima bwanjye na high speed y'umwuka w'Imana. Oh haleluya! Undemere amayira yagutse, undemere inzira zagutse, ne kongera kugenda nsayagurika, ne kongera kugenda nyerera, ne kongera kugenda nisubiramo nizengurukaho, ne kongera kugenda ndemerewe. No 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 no, ne gukora ngo nyure umuruho gusa. Nyuranye ibihe n'imyaka ku buzima bwanjye, ncomekanya n'umuvuduko w'indengakamere w'umwuka w'Imana, maze ubuzima bwanjye buhinduke mu kanya nk'ako guhumbya, maze imibereho yanjye ihinduke mu kanya nk'ako guhumbya, maze mu izina rya Yesu mpagarare mu cyo wamvuzeho mu kanya nk'ako guhumbya, mu izina rya Yesu Kristo. Oh haleluya! Mu izina rya Yesu Kristo twashitinze, tugiye kubwira Imana yimura abami batubangamira, yimika abami yo badushyigikira kandi dukonekite nabo. Mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti, ndasenga ngo wa Mana wimura abami babangamira ubuzima bwanjye, wimika abami banshyigikira, imura abami mu izina rya Yesu babangamira umuhamagaro wanjye, wimika abami bawushyigikira, imura abami babangamira iterambere ryanjye, wimika abami bashyigikira iterambere ryanjye. Mu izina rya Yesu imura abami, mu izina rya Yesu bambera umutego, wimika abami, mu izina rya Yesu bambera umugisha. Haba muri iki gihugu cy'u Rwanda, haba ku mugabane wa Afurika, haba ku mugabane w'Uburayi, haba ku mugabane wa Amerika, haba ku mugabane wa Aziya, haba ku mugabane wa Oceania, haba mu birwa byo mu nyanja, haba mu nyanja no ku butaka, haba mu kirere, mu biboneka, mu bigaragarira amaso bifatika no mu bitaboneka. Navuze ngo wa Mana imura abami, imura abami bambera umutego, wimika abami bambera umugisha kandi batuma mpinduka umugisha, imura abami bambera inzitizi, bimure, wimika abami bambera umuyoboro mwiza, imura abami mu izina rya Yesu bafata ibyemezo binkanamiza, wimika abami wana wa Isirayeli aho njya hose mu nzira z'ubuzima bwawe, mu myaka yo kubaho kwawe, imura abami bambera ikibazo, wimika abami bambera imbaraga. Igihe cy'aba Nehemiya, igihe cy'aba Ezra, igihe cy'Abisirayeli batahuka, wimura abami, wimika Kuro kugira ngo asoze itegeko ryawe. Yesu Kristo w'i Nazareti, Imana ikomeye y'inyamaboko, imura abami Yesu bambera inzitizi n'imbogamizi, wimika abami bansunikira mu mugisha, bansunikira mu munezero, bansunikira mu kwaguka aho nkandagiye. Daniel 2:21. Yo imura abami n'imbaraga zawe n'ubutware bwawe n'ubukaka bwawe na sisiteme zawe n'imikorere yawe n'ibyabaheshaga imbaraga n'ibicaniro byawe, abo bambera ikibazo, abo bambera inzitizi, abo bambera gutsikamira, abo bambera umutego, menagura imure, wimika abami mu izina rya Yesu. Oh haleluya! Bambera umuyoboro mwiza, bampindura umugisha. Imura abami basapotinga umuhamagaro wawe undiwe, imika abami basapotinga umuhamagaro wawe undiwe, imika abami. Oh haleluya! Basapotinga imishinga dufite, imika abami badusapotinga nk'urugendo rwo kwinjira mu masezerano. Shimwa nyagora ku ngoma, amaboko n'ubwenge n'ibyawe. Uri Imana yimura abami ikimika abandi kuri ino tariki. Oh haleluya! Wimura abami bari barigize kaganga mu nzira zanjye. Batuma mbona ibyiza nabiruhiye, nakobotse. Wimika abami, yo haleluya, bambera umugisha, bampindura umugisha, bamfungurira imiryango yari ifunze. Oh haleluya, bamfungurira ijuru, bankonekita n'ibyiza. Turagushimye Yesu. Oh haleluya, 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 amen. Imana yacu nihimbazwe, Imana yacu niyamamare. Uwiteka gusure, abe mu nzira zawe, yimura abami bakubangamira, yimika abami bafite misiyo yo kugushyigikira mu izina rya Yesu. Mu byo ukora, umuhamagaro wawe, muri bizinesi yawe, muri kampani yawe, mu myaka yo kubaho kwawe. Ni ukuri Imana iturinde, idukize kugenda duhonda imitwe yacu ku bikuta. Urajya gutambuka ugakubita umutwe ku gikuta, wakongera kwishyiramo imbaraga ugakubita umutwe ku gikuta. Ibyo mwene ibyo bikuta cyangwa se mwene izo system ishyirwaho n'abami batari mu mwuka w'Imana. Rero turavuze ngo muri aka kanya kuri ino tariki, Uwiteka yimure mwene abo bami. Oh haleluya, Uwiteka yimure abo bami. Oh haleluya, Uwiteka yimure abo bami, yimika abami yo barekura ibyabo ku bwacu, yimika abami barekura inama z'ubwenge ku bwacu, yimika abami bakora mu bigega byabo ku bwacu no mu bubiko bwabo, yimika abami batanga amategeko bakandika inzandiko ziduhesha inzira. Haleluya, Imana yimika abami mu nzira zacu, mu myaka yo kubaho kwacu, basinya bakaduhesha inzira zitambuka, basinya imiryango yari ifunzwe igafungurwa. Imana igukonekite muri izo nzira, igukonekite muri abo bami mu izina rya Yesu Kristo. Imana yacu ihimbazwe kandi ishyirwe hejuru. Muri amabara sinabonye ubu umwanya wo kwakira ubuhamya bwanyu uyu munsi, ariko Imana ihimbazwe. Ndabizi ko Imana yakoze ibintu bikomeye, nubwo ntabonye umwanya wo kugenda nakira messages, ariko reka dushime Imana. Mwami, turagushima, tuguhaye icyubahiro, uri Imana y'inyambaraga, kandi Bibiliya yatubwiye ngo ubwenge n'amaboko ni ibyawe. Daniel 7:20. Nta kikunanira, nta kikuyobera, nta usaba imbaraga, nta no wutira. No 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 no, urihagije, kuko wihagije turi amahoro. Izina ryawe nirishyirwe hejuru. Oh haleluya, ducishijwe bugufi rero kugira ngo ukomeze kuduha umugisha cyane, umugisha amazina yacu, umugisha amaboko yacu, umugisha intambwe zacu, umugisha urubyaro rwacu, umugisha ibigega byacu, umugisha ingingo z'imibiri yacu, umugisha icyo twerekejeho amaboko yacu, umugisha icyo dutanze, icyo dukoze, icyo twemvestishijemo, umugisha gusenga dusenga, umugisha ubuzima bwacu. Utwambike ikamba ry'icyubahiro, uduhe gutumbagira no gukayanganira mu birere ukoreramo mu izina rya Yesu. Tuba bakubaha bakakubahisha. Izina ryawe niryamamare, izina ryawe nirishyirwe hejuru. Tuguhaye icyubahiro Yesu, izina rye nirihimbazwe. Oh haleluya, haleluya, amen, haleluya, amen, haleluya.